kandi njyewe ndi Feredina nabwira Mutesi ngo urasubira kuri YouTube ndatandukana nawe ugamwe ati urongera gusera kuri YouTube divorce tujye yaba ijambo ry'Imana yaba ikiganiro uribeshye usubireyo ndahita naka divorce kubera iki uri Feredina wamubwira ayo magambo Mutesi njyewe ze kiyera kivuga ngo aya majwi nabashyiriyemo yari ibihuha akanagaragaza nuko Mutesi ari we yavugaga turakivuga tukakivuga mu bintu byoroshye tekereza mabuko wa Mutesi ari kumva ari amajwi nyine tekereza ati n'umugabo wanjye nyine tekereza Feredina Mutesi anyarukiye ahantu akayumviriza neza nyine tekereza umwana wa Mutesi mu cyumba aryamye wenyine ko ntibararana arimo yumva amajwi ari amajwi akavuga ngo naya mama we noneho abantu barabifashe babigira ibya social media nge sinkubeshye pe bunayo ntago ijya kwiruka ku bantu batumva barumva nese ubu iribu yajya kwiruka ku ntumva burya nese uri umubyeyi ugafata umwana wamara kumufata ukamuganiriza wamara kumuganiriza ntakumve ugakubita ntiyumve nese warenza hiki ariko Mutesi nawe ubona ko harimo akantu kagakata urumva kuko iyo abonye akenge gato yego ashobora kwinjiriramo kugira ngo iyi mihanda irari imivuze ahita akinjiriramo Mutesi yitonde cyane yitonda ate yitonde ate Justin kuko icyambere cyo imbabazi yasabwe ni ibihuha kuvuga ku isenyuka ry'urugo kuba bavuga ngo ntiruzarama agahita basubiza ngo ruramye ngo nubundi bisenyutse ngo si ubwa mbere nabangize nte aho ngaho abahanga bahita bagira ibyo batekereza intambara bagira ni nkuko nanjye iwanjye zihari ibyo nta bintu birenze rero ubundi urugo Imana niyo irwubaka no kwa Feredina zirahari none se ahubwo zibaye zidahari ntago rwaba ari urugo ahubwo rwaba rutariho ku buryo avuga ati n'ubundi si igitangaza kuba nase none se nyine ni igitangaza ku mugabo wa gatanu niyo haba abagabo 10 ubukene se kwa Mutesi bumeze nabi twamuseka da ntago twamuseka umuntu ugikodesha ni gute kuba yakena banamusohora no mu nzu Mutesi cyane rero Mutesi bikagera ku urwo rwego Mutesi kuba yakena yakena urumva yakena none se ni satekera abantu siko kaza afite niko kaza afite none se ubona aheruka ikiraka ari amagambo ya Korode yatuma baguha akazi ari amajwi Korode yakinnye ninde waguha akazi ngo niryahungabana kandi Mutesi nawe ntatubeshye nubwo biriya bintu ari sikamu amenye ko nawe yiyumvisha kumva niwe umuntu aragusikaminze muri ubwo buryo asikaminze isi yose njyewe muri Canada mu mujyi umwe umuntu yamamagaye video call anyereka ukuntu bari kumva aya majwi gutya ari ahantu we yibere aravuga ati niyo ruke witwa Gabriel yarakame video call arambwira uti ino Mutesi arahatwi byari bikomeye nkubwire ngo byari ibintu bikomeye ati ninde waguha akazi ko guteka mu bukwe nari amajwi yawe aragiye nyine se wakabimenya abantu bakubonye muri ubwo bukwe ko bashobora no muri ubwo bukwe bakubonye ibyo biryo bashobora kutabirya rero Mutesi afite inzira ndende niyo babohokana na Ezekiel njyewe sinaguhereza nategeka Ezekiel kuza mu muryango wanjye akabateranya akabicaza ahantu n'itangazamakuru ryose akabasobanura ko yatari nje akabasobanurira ko nyine kugira ngo baniyakire ese ubwo uzi ko hari n'umuntu no mu miryango wa Mutesi uzi ko ndebera nimba afite sebukwe ndebera noneho bashiki ba Feredina bari kumva ari amajwi bamubwira uti reba noneho aya majwi yaza Mutesi atarakora ubukwe bubura nk'icyumweru ni ukuri ntibware kuba rero nimba Ezekiel yivugiye ngo ariya majwi si yari aya Mutesi ndagusaba imbabazi narakwishe mfata abanyamakuru bose ndabashuka ubwo akibivuga kuriya nakabonye Korode yabisibye ngo ngiye ngo ndasaba imbabazi ngo mwuka yakatagukomanze ujya kuyakina ko atagukomanze ubanza kureba iyo porono ubanza kuyireba Ezekiel ngo umutima ugukomange nk'umukristo wicaye kuri porono umuntu ari mwataka noneho uhita uyitirira Mutesi noneho uhita uyitirira Mutesi
kuki uwo mutima utagukomanze hari ikindi kiguzi cyangwa igitambo ntamenya gikenewe kugira ngo basi Mutesi ahorerwe kuko Mutesi ari umugore nje mbivugira njewe ze kera nje yakoreye biri impamu y'Imana nta nubwo nafata kamera urumva basanga umuntu ari hariya mu mufuka cyangwa ari hehe ntago njewe nafata isi yose irimo ahubwo se Mutesi yakoze biriya bintu yavuze nuko ari n'umugore wabivuze ndakubwiye ngo ari umugabo yakoze ibi bintu kandi atariwe kandi iryo jwi byumvikana ko ari we cyangwa hari n'icyerekezo kiganisha ko ari we ndakubwiza ukureze cyo utamusaga mu mufuka aryamye ahantu yapfuye wangaye. Yes, ikaze kuri mwese abadukura n'abadukurikira tubaha ikaze mu biganiro byacu aho muherereye. Twizere ko mumeze neza kandi ni utameze neza nukuri ihangane kandi ukomere wizere ko ejo n'ejo bundi bizagenda. Niwe tujye kuganira muri aka kanya. Revra umeze neza? Meze neza. Ni amahoro? Ni amahoro ndashima Imana. Ibintu byose birimo biragenda neza, abantu bo kuri nyako nabo bameze fresh. Yego bameze neza muri iyi minsi bari no kugerageza kumbera. Barimo erega buriya iyo uvuye ku ijana ukagera muri Senkisa baba bagerageje. Ejo biva kuri Senkisa bikagera ku gihumbi. Yego. Gahoro gahoro umuntu akajya aho yahoze. Ni byiza cyane twishimiye kubana nawe muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Imihanda uri kuyibona ute? Imihanda yo ikomeje kugorana. Kubera iki? Ikomeje kugorana. Yaba Pastor Claude, yaba Pastor Mutesi, byose mba mbibona ngenda ninyurizamo amaso avuga uti se habaye ikintu no byagenze bite. Abantu bamwe bakibaza ati nuko ari abantu batumva, nuko ari yacitse amazi, wenda sorry ikoresha iyo mvugo, kuba abantu bashobora guhabwa warning n'umuvugizi wa RIB, haba Pastor Mutesi haba Pastor Claude, ariko kumvira icyo kintu ntibikunde bagakomeza. Kanshimira urwego rw'ubugenzacyaha RIB, hari ibintu mbona rwavuyemo kandi byarumariraga ama essence y'igihugu kubusa reka mvuge kubusa kubera ko RIB igenza ibyaha ndetse n'umuntu wabagira inama nongere nsubiremo yagize neza yo kuva muri YouTube. Ntago bayivuye. Reka nkubwize ukuri RIB yavuye muri YouTube. Ntago yayivuye. Uzitarayivuyemo ntago papa bitangaza yabamba umwambaro umwe akabamba wa kabiri RIB itaramuganiriza. Ariko hari ibyaha bisaba banza bumbe. Hari ushaka gukora icyaha Justin ari kikagaragara kandi n'icyaha ariko habura ukurega. Oya ntago ari uko babuze uwo barega. Ngenzi ko RIB yabwiye uti mugende mujye gukora ibyanyu. Kubera ko urabona bya bimaje kuba too much. Umuntu wese wakora n'akantu gato agahita ajya kuri RIB. Urugero kuvuga byonyine uti madamu wa Claude agahita yiruka ngo yamvugiyemo madamu ni wavuze izina ariko kuko ari madamu nyine uvuzemo ako kantu nguzanyemo iki umuryango. Kandi RIB igiye kureba nayo igenzuye isanga abantu bose bahuriye ku guharabikana, ariko kandi iryo harabikana ryabo niryo ribatunze, niryo riri kuvamo ibiryo, niryo riri kuvamo ibindi bintu. Irangije ibona ko aho hantu itagigumye hatinda kuko hari ibindi bintu byinshi RIB iri gukora. Abantu bibye basikaminza abandi, abantu abatubuzi bahinduye. Ariko wenda icyo dugishyizeho umucyo umuntu yagutangiye ikirego wamukora icyaha kuri social media ntihagire uwishuka ngo RIB ngo yavuye ku mbuga nkoranyambaga. Reka nkubwize ukuri harimo nje abantu nzi barese ntabwo uti mugende mujye kubiburana ukwanyu. Bamwe hari nabo yareze ntabwo uti mugende muboneze imanza mujye mumboneza mu bantu. Yego ntabwo uti mugende mujye mumboneza mu bantu kuko abantu ahubwo abantu bari bagize RIB igikoresho kuko waragenda ukavuga uti Justin yavuze ibi yigetiza kugutwara muri ya Vigo urumva cyaya guhamagara ukagumayo. Aba RIB abwiza kureba isanga ari abantu barimo bataba abandi kugira ngo yigibweho iki icyasha. Impamvu nari mbivuze
ariko bisigaye bohereza mu mbonezamubano byinshi bijya mu mbonezamubano keretse nyine harimo icyaha kiri penale yego kiri birumvikana nari nibajije iki kibazo kubera umuntu witwa Pasiteri Claude ko umuntu witwa Pasiteri Mutesi bahawe warning ariko nuko nibazaga nibo batumva cyangwa nuko bafashe ibintu bakabitesha agaciro ntago babitesheje agaciro RIB nayo ntago ijya kwiruka ku bantu batumva barumva nese ubu RIB yajya kwiruka ku ntumva burya nese uri umubyeyi ugafata umwana wamara kumufata ukamuganiriza wamara kumuganiriza ntakumve ugakubita ntiyumve nese warenza hiki uretse kugana y'amasengesho buriya RIB iri kubasengera muri make se ushatse kuvuga ko Claude na Mutesi babaye ibihaze nyine RIB icyo yafashe ni ukubasengera ko muri RIB harimo abanyamasengesho babaye ibihazi ibihazi nuko ntabizi nari ibihazi nyine nk'umuntu wigize ikigiye nyine wakuyeho mfite gukura wenda nka Claude twese tumaje kubona ko Claude ibi bintu bimutunze ariko nka Mutesi ntabwo twaba tuzi ko ari byo bimutunze yego ntabyo wari uzi huya nyine ukurikije ibyo ubona yabakura muri cano ye ntabwo byakwemeza ko bimutunze ariko Mutesi nawe ubona ko harimo akantu k'agakata urumva kuko iyo abonye akenge gato yego ashobora kwinjiriramo kugira ngo iyi mihanda irarimo ivuze ahita akinjiriramo Claude nawe aba ari aho hafi aho ngaho ameze nk'umuntu uraririye ikintu si urota abonye Mutesi nk'ijambo rimuvuyemo nese nk'ubu ari nk'inkuru yabaye babaza Claude Pastor Mutesi oya babaza Pastor Mutesi Claude Mutesi aravuga utaho hasimbutse sinshaka kugira icyo muvuga sinshaka ariko hari aho yagenda nkamukubitira mu migani izina ne yashatse kuvugira icyo avuga ariko hari byinshi yamuvuze nyine birumvikana nawe yagombaga guseseka mu tuntu tiri butume Claude aza kwibara inkuru nucunga neza urasanga nta kiganiro Claude yaherukaga gukora yego ngo mu masaha abiri kigira 2,000 Claude rero Mutesi yabirebye aravuga uti uyu muvandimwe nubwo yagiye anyandagaza ariko reka mutwikire mufashe kugira ngo abana bazaje ku ishuri mu kwa 9 mufashe kugira ngo abana bazarebe ukuntu barya umuceri mufashe muri ubu buryo abone icyo avuga kuko ibyo kuvuga byamushiranye reka muri Miss Claude byamushiranye rwose byamushiranye yego abaragarutse erega buri inkuru Claude za Pastor Mutesi atubwira nta nshyashya birimo n'ubundi n'ibyo yagiye avuga na kera yego ariko ugasanga twebwe turi abantu YouTube ihorana abantu bashya yego hari abifata nk'ibishya babibonye nk'ibishya ariko biriya bivuze kera ari ukubisubiramo ni ukubisubiramo yego none uvuga ngo ifoto ya Pastor Mutesi kwa Claude iracuruza pe rero igihe cyose Claude ahora arekeje avuga ngo Mutesi ari buvuge iki Mutesi ari bumvugeho iki hariya rero ntekereza ko hari ukuntu rero usuzugura n'intore ikakuniga Mutesi yitonde cyane yitonde ate yitonde ate Justin kuko icya mbere cyo imbabazi yasabwe ni ibihuha yasabwe na Ezekiel yego ni ibihuha yitonde rero imbere Ezekiel se sumuzi wahinduka nk'akanyamasyo yitonda ataza kubona Ezekiel yiteye kamera akavuga noneho akanazana n'ibyo amaso yacu atarabona akashyiraho n'ibyo amatwi yacu atarumva tukumva rero yitonde kuko urabona ariko twese twanatangaye hari ibintu byagiye bidutangaza tangajwe n'iki Justin kubona Pastor Mutesi ku Rugendo TV impamvu ya mbere bivugwa ko impamvu yo kwicara kuri ino cano nuko cano yicaragaho harimo cano y'Isimbi TV zajyaga zimwicaza urazigira nyinshi ndazigira nyinshi ariko ntizirenze 2 buriya ntizirenze 2 kuko indi yicaragaho zari n'impanga indi yicaragaho niyo yaguze zari n'impanga cano zari 2 z'impanga z'abantu bagendana
ariko nabo ngo bari mu kirere ngo ni imigeri ya Jackie Chan ubwo ari Chita na Sabe aho hantu niho Mutesi yicaraga. Bivugwa ko uyu munsi kuba yaje kuri channel y'Urugendo TV yamusebeje ikamuharabika ikamwambika ubusiga kina amajwi y'ubusambanyi. Kari akantu ngiye buriya Juste tanga igitekerezo. Nubwo Mutesi amajwi y'ubusambanyi Mutesi ari inshuti yanjye basi yaza kukuri nyako akanakuzamura basi urumva ko atari kubura barindwi bo kwa Mutesi bajyaho barindwi ntari kubura nk'ibihumbi 2 byo kwa Mutesi bijyaho by'abasaba ko nihirinze nkigaragura nkikaranga nkimanyagura nkimanika Pastor Mutesi yajyaga kuri cano yamwandagaje kandi rero yamaje kumukoresha itege kwa Claude none hamwanikira rimwe sibyo mba mvuga koko ana Mutesi abayankoreye ibintu bibi pe abayankoreye nese ajye kuyindi yihe kandi ko kwa Sabe bajewa kugira ngo nje kwa Sabe nego hamagara Theo ukwezi nkuko nubundi yari yagiyeyo kugira ajye ku rugendo aho kugira ngo nje ku rugendo nago hamagara Theo ukwezi ntabwo utari umwana wansabye imbabazi ariko sinzi ariko abantu bakomeje kumpa amakuru ariko nimba ariyo simbizi bavuga ngo ziriya mbabazi za Keri yasabye ngo yemeye kwirengera ngo ko ari amajwi ataraya Mutesi no kubihakana ngo ariko ngo Mutesi nawe ngo ategekwa ngo cana agomba kujya kuvugiraho nimba ari byo oya hariya yamaze ibyo bintu ngo nibyo kujya hariya niyo wahahisemo oya ntago ari wowe wahahisemo oya ngo hari ibiganiro byabaye ni umuntu wabimbwiyera nimba atambeshye sinzi ashaka ko yakubeshye ngo hari ibiganiro byabaye ngo Mutesi ategeka ko Ezekera mukuraho icyo cyasha ngo none Ezekera nawe ategeka Mutesi cana ajyaho ngo ndetse Mutesi abashaka gutwikwa n'ikimenyimenyi umva nkubwire n'ikimenyimenyi ngo n'urugendo rugiye kwambuka Uganda kandi rubwambuke ruri kumwe na Mutesi bagende bicarane na Ezekera kugira ngo wumve ko ibyo bintu umuntu aba yabimbwiye ari byo urugendo rugiye kwambuka rwambukane na Pastor Mutesi bicarane na Ezekera ahantu hamwe nguko Ezekera afite ubwoba ko ashobora kurenga umupaka bakamufunga yarabwuti mwebwe nimuze noneho twicare imbabazi zibe za nyazo za kabiri si za mbere ntitwazibonye oya noneho uri kumva nyine ubwongo babivuge bose uko Mutesi nyine nawe harimo ka kajambo kavuga ngo ugende umumfate Ezekera avuga guta umuntu yashatse kunyica ko numva ibintu bikomeye cyane urumva rero bivugwa ko ngo tugiye kuzabona Mutesi na Ezekera bicaranye ku rugendo ariko se Mutesi yasubira ku rugendo aruvuyeho Claude agahita ajya kumwasirizaho ibintu baba barimo nta kintu urabona ko ibintu Mutesi aba arimo ari ubucuruzi ariko se ikibazo nanone bikaba ubucuruzi urimo urandagara kwandagara kwe mbona ashobora kuba ari bwo akuramo ikintu oya abwo Pastor Mutesi hari ukuntu abanyamakuru bamucanaho umuriro kano no mbivuga uko mbibona nkanjye hari ukuntu abanyamakuru bamucanaho umuriro duha ikiganiro waduha ikiganiro duha ikiganiro ese Mutesi ibintu by'Ezekera ntacyo twabivugaho yego bakanamwumvisha wenda ko kubivugaho byaba ari byiza cyane ko nawe yari yagerageje kubivugaho kuri cano ye noneho Pastor Mutesi akumva ntacyo byaba bitwaye ariko akagenda aterwamo iki udutego nko kubazwa ku byo bavuga kuri Feredina urumva akabahisa bitangaho igitekerezo kuvuga ku isenyuka ry'urugo kuba bavuga ngo ntiruzarama agahita basubiza ngo ruramye ngo n'ubundi bisenyutse ngo si ubwa mbere n'abagize nte aho ngaho abahanga bahita bagira ibyo batekereza we nkawe ucyumva ibyo bintu uhita wumva iki cyumva umugore atangaje ati rusenyutse si ubwa mbere nta gitangaza kirimo uri kumva nyine ubutumwa batanze baba babwumvisha aba ushatse kuvuga iki ko n'ubundi ntararuhari njyewe nyine icyo nta kintu nshaka kukivuga icyo cyo nta kintu nakivugaho nawe ubaye nka Pastor Mutesi ati icyo si icyako reka icyo tugisimbuke kubera iki tugisimbuka jise impamvu tugomba kugisimbuka gusenya nta birenze niba
bavuga ko amakuru ahari ko n'ubundi rugo rwa Pastor Mutesi rumeze nk'urudahari. Bakamwicaza bakamuvuga se nibo bararana na Feredi. Ntago bararana, bakamwica nibo bagendana. Mutesi na Feredina baragenda. Barakorana. Barararana. Wavuga ngo intambara bagira ni nkuko nanjye wanjye zihari. Ibyo nta bintu birenze. Rero ubundi urugo Imana ni irwubaka. Urumva? Guha urugo rwa Pastor Mutesi igihe ntacyo bivuze ibyo ngibyo. Nese ubu ingo zose abantu badukurikiranye ntibazi ko nabo mu ngo zabo harimo intambara. Nuko kwa Fred nazirahari. None se ubwo zibe zidahari ntago rwaba ari urugo. Kurya Mutesi ahubwo intambara kwa Mutesi zidahari. Ntago baba bubatse urugo. Ahubwo rwaba rutariho. Ku buryo avuga ati nubundi si igitangaza kuba nase. None se nyine ni igitangaza. Ku mugabo wa gatanu niyo haba abagabo 10. Mani mu buzima rega tugomba kugerageza. Tugomba kugerageza kandi nta usenya yabitoranije. Baravugaga bati nizere ko Pastor Mutesi yari we mugabo wanyu. Wanyuma ariko bamubarira abagabo bo abagore bafite. Claude wabaraga abagabo ba Pastor Mutesi. Sinumvisha nawe yarigeze abagore 7. Abraham se yabivuze 7 aranabavuga mu mazina. Oya noneho no mu mazina arabavuga 7. Nawe arazuti nawe Abraham umenye ko ashatse 7. Yose uri kumva nyine bataba. Oya kuba iyi speech yo kuvuga ati niyo nasenya kuri urugo si igitangaza kuko izo nasenye zose. None se urumva nyine kuri Mutesi byamubera igitangaza. Nyine ngo icyahiza urwa mbere cyaza kigahitana n'urundi. Guha gatanu. Ntago ari urwa gatanu ariko. Gusigara umuvugizi wa Pastor Mutesi. Njewe ntago ariko nana umuvugizi we nuko atabingize. Abundi Mutesi yazidekara akajya nampemba duke ariko akangira umuvugizi. Umuntu wese ushaka amakuru ya Mutesi akaguha iki kandi ngo ubukene bumeze nabi. Ubukene se kwa Mutesi bumeze nabi twamuseka da. Ntago twamuseka. Kubera iki? Ko natwe buranuma. Ntabwo tuzi nimba n'abana bazajya kwiga. Ubu nge natangiye no kubyikura mu bwonko. Ko abana bazajya kwishura. Ibintu bimeze nabi. Ntabwo bagomba kuseka umuntu ngo oya buriya umuntu uzavuga ngo Mutesi arakene niki cyo kudakena n'igihugu gikena. N'igihugu bwacyo kirakena. Kirakena kikiyambaza amahanga. Kikiyambaza ibihugu bibanye. Bakandika bakavuga uti nyakubahwa perezida wowe uhagarariye banke y'isi muri uyu mushinga uyu niyo tumerewe nabi. Mutugize amahirwe mukatuguriza. Yaba ari n'utwo mudushyiriraho mukatudushyiriraho ariko turakomerewe. Mu myaka nk'ibiri iri imbere turabona abaturage bari bube batanywa amazi. Turabona abaturage bari bube batakibasha kurya. Turabona abaturage nyine icyo gihugu kigasuzuma kikohereza n'abantu baza kureba ko ibyo bintu ari byo. Cyangize ukumva kuri radio baravuze ngo banke y'isi yateye inkunga u Rwanda miliyari 50. Uri kumva icyo kintu? Ndacyumva cyane. Rero no kuvuga ngo kuba Pastor Mutesi ninde utakena. Ni muntu cyo utakena. Umuntu ugikodesha ni gute kuba yakena banamusohora no mu nzu. Mutesi cyane ntago nukuri ntago cyari ikibazo. Ndakubwiye ngo banamusohora no ntago bamusohora. Rero Mutesi kagera ku urwo rwego. Mutesi kuba yakena yakena. Urumva yakena. None se ni satekera abantu siko kazafite. Niko kazafite. None se ubona heruka ikiraka. Ari amagambo ya Claude yatuma baguha akazi. Kubera iki? Ari amajwi Claude yakinnye ninde waguha akazi? Nta muntu waguha akazi amajwi. Aka kantu ubundi leta yarakirengagije. Njewe ze kiyera kivuga ngo aya majwi nabashyiriyemo yari ibihuha akanagaragaza nuko Mutesi ari we yavugaga. Nje ndi leta nahita ndiribu noneho njewe ndiribu ba Ezekiel bwaca namugezeho. Yakoze skandal. Uzi iki kintu ariko twebwe turakivuga tukakivuga mu bintu byoroshye. Tekereza amabuko wa Mutesi ari kumva ari amajwi. Nyine tekereza ati n'umugabo wanjye. Nyine tekereza Feredina Mutesi anyarukiye ahantu akayumviriza neza. Nyine tekereza umwana wa Mutesi mu cyumba aryamye wenyine ko ntibararana. Arimo yumva amajwi ari amajwi akavuga ngo naya mama we. Noneho abantu barabifashe babigira ibya social media. Nge sinkubeshe pe. Kandi Mutesi yarareze.
mbere yo kureba yo kwica Gitera babanze bareba ikibimutera niki cyateye Mutesi cyo kuvuga ngo mugende mu mwambure kamera urumva nuvuga ngo niryahungabana kandi Mutesi nawe ntatubeshye nubwo biriya bintu ari sikamu amenye ko nawe yiyumvisha kumva niwe urumva yes nawe yumvaga ari we nyine nawe asubiremo ahubwo we yibajije babikoze gute urumva kugira ngo irijwi rimere nk'iryanye nawe wumvaga ari Mutesi ariko byageraga hagati nyine ukumva siwe ariko nyine we yibaze ni gute niyumvishe nkumva ni nkanye ati ari amajwi umuntu utazi guhuririza audio ba papiri abantu bose mvuga ari Mutesi urumva umuntu utazi kumva ibintu ba papiri yagiye abisubiramo ati bashyiragaho ifoto ugahita ufata n'igitsina cy'undi mugore ugashyiraga fresh bagakata igihimba umutwe ari Mutesi noneho wakumva n'ijwi ugahita wumva birasa tekereza uwo muntu aragusikaminze muri ubwo buryo asikaminze isi yose njyewe muri Canada mu mujyi umwe umuntu yamamagaye video call anyereka ukuntu bari kumva aya majwi gutya ari ahantu we yibere niyo ruke witwa Gabriel yarakame video call arambwira uti ino Mutesi arahatwitse urumva ino Mutesi aratwitse uti nizi za mapasiteri ntabwo uterega siwe utireba abagabo bose ibintu barimo bose bari kutubido Claude Gashoza ntambara ari ubiriho arimo bumvisha uti mwumve byari bigoranye kumvisha abantu kuri atari Pastor Mutesi byari bikomeye nkubwire ngo byari ibintu bikomeye ati ninde waguha akazi ko guteka mu bukwe nari amajwi yawe yaragiye nyine se wakabimenya abantu bakubonye muri ubwo bukwe ko bashobora muri ubwo bukwe bakubonye ibyo biryo bashobora kutabirya rero Mutesi afite inzira ndende niyo babohokana na Ezekiel njyewe sinaguhereza nategeka Ezekiel kuza mu muryango wanjye akabateranya akabicaza ahantu n'itangazamakuru ryose akabasobanura ko yatari nje akabasobanurira ko nyine kugira ngo baniyakire ese ubwo uzi ko hari n'umuntu no mu miryango ya Mutesi yasobanura ngo sinjye ntabyemere ubundi se wasona guteka atari urumva ese ubwo uzi ko ndebera nimba afite sebukwe ndebera noneho bashiki ba Feredin bari kumva ari amajwi bamubwira uti se nyiramama niko babaca imishono ese ubonye ako kavuye sinkoherereje ese uwo nyiramama araho urabivuga iki ese musaza wanjye wacunze neza urumva yari kirimbuzi ahubwo nuko iriya kirimbuzi yaturitse igaturika Mutesi yahavuye ubukwe bwarangiye ubukwe buba ubwiza ukuri iriya voice yize ubukwe butaraba Mutesi yo kuzapfa wonye umugabo ntabwo bwari kuba we yari kuzabana n'undi mugabo se aho ndakubwiye ngo reba ukuntu bagerageje kubwica bakubitamo amwe yasiya reba noneho aya majwi yaza Mutesi atarakora ubukwe bubura nk'icyumweru ni ukuri ntibwari kuba nk'ukuri ntabwo bwari kwigera buba noneho rero ufata icyo kintu wewe ujye kucyita ngo Ezekiel kwicara kuri wagiye ngo ndasaba imbabazi ngo mwuka ko atagukomanze ujya kuyakina ko atagukomanze ubanza kureba iyo porono ubanza kuyireba we Ezekiel ngo umutima ugukomange nk'umukristo wicaye kuri porono umuntu arimo ataka noneho uhita uyitirira Mutesi noneho uhita uyitirira Mutesi kuki uwo mutima utagukomanze basi ngo ubanze unakamwohereza uvuga uti uyu ni wowe ahubwo kumva ko ugiye guhita usatura imihanda abantu barara amajoro abiri kuri space rwa ntambi none wowe urabizanye ngiye sinzi Mutesi nyine imitekerereze ye gusa ngewe ndetse na RIB kandi mu Bugande hari umuntu aherutse kwihana sinzi bari wowe nabikubwiye inzego zitazimutwara bahita bamufunga yarihaniye ngo nishe fiyanse inzego zihita zimutwara zihita zimukuraho mu rusengero ziramufunga rero nimba Ezekiel yivugiye ngo ariya majwi si yari aya Mutesi ndagusaba imbabazi narakwishe mfata abanyamakuru bose ndabashuka ubwo akibivuga kuriya nakabonye Claude yabisibye urumva nagese mbona urugendo rwabisibye
abantu bose bakoze kuri ariya majwi bagahise basiba ibyo bintu. Ariko se ugahita wibaza niba siba barasiba na TikTok, barasiba na niba siba barasiba na Facebook, ni ikibazo. Hari ikindi kiguzi cyangwa igitambo ntamenya gikenewe kugira ngo basi Mutesi ahorerwe iri hohoterwa yakorewe. Ahorerwe iri hohoterwa yakorewe. Ahorerwe aho kwihorera se kandi ababarira nyine ahorerwe. Erega ibintu byo kwigira imitima mitagatifu nk'ahari uzajyana abantu bose mu ijuru, ibyo ngibyo nabanze nawe yicara atekere. Nese ubu nawe we tumugira umwere kuvuga ngo mufate kamera mu shareka nkubwire sureba birega byose reka nkubwire Damu nuko Mutesi ari umugore nje mbivugira njewe ze kera nje yakoreye biri impamu y'Imana nta nubwo nafata kamera. Urumva basanga umuntu ari hariya mu mufuka cyangwa ari hehe, ntago njewe nafataka isi yose irimo. Ahubwo se Mutesi yakoze biriya bintu yavuze nuko ari n'umugore wabivuze. Washya ndakubwiye ngo ari umugabo yakoze ibi bintu kandi atari we, kandi iryo jwi byumvikana ko ari we, cyangwa hari n'icyerekezo kiganisha ko ari we. Ndakubwiza ukureze cyo utamusaga mu mufuka aryamye ahantu yapfuye wangaye. Ibyo byo kwivugisha ngo amakamera se amakamera yari akirimo ibyo biganiro. Cyetse abwo mutegeka nka kumwe bategetse nibishaka utimeri yikuremo sibacano tugure ku rutare. Urumva buriya reka nkubwiza ukuri bo bafata nyine kuko biba byagiye mu bantu bashaka gushyeshyariza na Mutesi nyine uri kumva. Erega Mutesi hari icyangira afite. Cyangiro kandi cyangwa igikundi weretse gatoya. Buriya Mutesi nacunga neza arasanga nta mugabo ukimugirira neza. Kubera iki? Icyambere ubwabyo nimba hari amateka hari y'abagabo bangahe ubu Mutesi yaba cyo koze nta mugabo afite. Ezekiel nabwo abafunze. Ariko hari abagabo bagendaga bazi ko nawe ari bubashyire mu mutima we, basi bakaba bari aho baraririye. Ariko uzareba Mutesi akimara kwiyangaja kubaka igitsina gabo cyahise kimuvaho cyose. Urumva ariko uku nguko yahise yubaka atarubaka. Ubu hari abagabo baba bafashije kere mu mashati baba mumereye nabi. Ariko rero Mutesi nankorera akantu keza kaheziste najya kurigira neza. Gira neza narangiza avuge ngo njyewe Aimé Prudacien nje muri YouTube nyijemo kumugaragaro nyuma yo gutangaza akarahira kuri Bibiliya ka asezeye akanagurisha YouTube akaba yagarutse nanone yaguze. Ibyo nibyo ndi kukubwira. Ibyo bintu aho hantu hadusobanura. Yego nagende kurigira neza banze atange oda ababwira uti cyagene naravuye he kuri YouTube ariko ubu nagarutse he kuri YouTube kuko hari ubwo ari bukora ikiganiro ko mu magambo tuvuga ariko ngiye mfite ubushobozi biri serious. I'm serious. Mutesi uruhande rumwe namukura kuri YouTube. Kubera iki? Kubera iki Justin? Impamvu ikomeye uvuga kandi ngewe ndi Feredina nabwira Mutesi ngo urasubira kuri YouTube ndatandukana nawe. Ugamwe ati urongera gusera kuri YouTube divorce tujye yaba ijambo ry'Imana yaba ikiganiro uribeshye usubireyo ndahita naka divorce. Kubera iki? Kubera iki uri Feredina wamubwira ayo magambo? Mutesi ni umuntu ucururiza YouTube, ni umuntu nyine ucuruza kuri YouTube ariko witaramuhiriye. Ahita muhira ibibaho tamuhira usagara seho bahuriye abantu bagiye bamublessinga benshi cyane ibintu uri kuvuga kuba muri etage ataraza kuri YouTube
nguha amafoto ya Mutesi atarafata kuri YouTube. Oya, nje ninkubwira YouTube ntiyamuhiriye. Tubwiye. Ibisebo byose byagiye bijya kuri Mutesi byabaye kuri YouTube. Buriya njyewe aho kugira ngo namamare cyane mu bintu bibi nagumiyo umuntu akajya mp'ikiro cy'umuceri nkagihingira, naba nagira umugisha nkagikorera ikiyede, naba nagira ariko nyine agaciro Mutesi ahagaze, igihagarara ahagaze, uko abantu tumufata gende we nava kuri YouTube. Ubu ushatse kuvuga ko Mutesi ubu nta gaciro agihabwa kubera ibisebo, kubera ibisebo yahuye nabyo kuri YouTube, nta gaciro agihabwa cyane nko kuri ariya majwi. Urebye ibitutsi uzi ko bamututse ibitutsi nka Rwara, baramututse ngenda ahungabana. Ni ukuvuga ngo kandi ntibakimutuka wenyine kubera ko ubwo afite undi muntu bari kumwe, afite n'umuryango yambaye. Nje njya nkunda gukora ibiganiro bitari ntuza. Nje numva ndi Mutesi nimba na YouTube nyibona amakazi, urumva nafatagira neza nkashakira umukozi, nkashoramo ibishoro, bagahamagara Banzovu, bagahostinga Antoine Rutayisire. Ko urugero Antoine Rutayisire gusa ntituzamushime nawe ngo yishima tumurongo, ariko n'umwe mu bantu ushobora kubona ko imbuga nkoranyambaga azikoresha afite ukuntu azijera, zo ntizimujera. Ntibishoboka. Ubu niba umwandikiye ngo dushaka ikiganiro ushaka kumubaza, utavuga ati nyuma y'iminsi nk'itatu cyangwa ubwo ati nzaboneka iki gihe, ubwo bya bindi wari wateguye byo kumubaza bizamutamo n'igihuza byaranarenze. Byararenze uri umubaza kuri Mutesi wamusubiza inyuma, wamusirikareka. Urumva ngo Antoine Rutayisire ni umwe mu bagabo banakuze cyane, banakora n'ibiganiro, banakora ibiganiro kandi babikora cyane, ariko ubona imbuga nkoranyambaga warazijera, ntago zo zimujera. Ariko Mutesi nimba ndi bubyite okaziyo, nimba ndi bubyite guhubuka kujya ku rugendo, yahise yita mu ntambwe 18 kandi ku buryo Korode amucanyeho umuriro tutabona uko twataka Korode kubera none se koko ubuje ukambaza hano ndi Korode we ndi Mutesi ukambaza ngo Korode uramuzi? Erega rya jambo Mutesi yasubije ni nkawe yakavuze ngo simuzi, murengeho simuzi. Nese koko ntamuzi, ntacyo gusubiza se kucyo bari bamubajije yakibona. Rero rimwe na rimwe ushobora kwibwira ko ikintu ukoze ari cyiza, ariko wowe ukaba uhaye adversary mu buryo bwo guhita kwataka. Kandi noneho bizi ko hari ibintu azi niyo yaba ari ibinyoma, ariko ibyo binyoma bye yabishize mu bantu nk'aho ari ukuri. Rero kuko tuba tugiye gukorana ikiganiro kandi uri hano, aho kugira ngo nkubwirire kuri kamera ngo wimbaza Korode, nakubwira tutarakora nkakubwira ngo mu kiganiro tugiye kugirana nimba uzi kuri bumbazemo Korode, ureke ntitugire ute ntitugikore. Mbere yabyo kamera itarajyaho, nabanza nkakubwira uti iki kintu ntukimbazeho sinyifiteho ubusobanuro, n'iki ntukimbazeho sinyifiteho ubusobanuro, wenda umbaze ku majwi Nezekiyeli wasabye iki imbabazi, ubundi ikiganiro tugira ute tukirangize. Ariko ugiye kubazwa wicaye kuri kamera, ntiwabanze kubwira uwo muntu ibyo bintu, akubajije kuri Asiya, kandi isi yose iri kuvuga ngo Asiya wamukoreye iki ubugome. Aho ntihavuyeho bakubajije kuri Korode, bakubajije kuri Ezekiyeli, bakubajije ku majwi, bakubajije ku kuri bya bisebo byose barongeye barabigaruye, bagiye kubimedofiya bibe bishyashya. Kandi uzi ngo wowe ngo uri gukora ikiganiro cyiza, kandi uzi ko ugiye gukora ikiganiro cyiza ni kubizi, gwenda kigiye gusa nk'igishyira umucyo ku majwi, kuko ari ya majwi yangije izina ry'umuryango wa Mutesi. Nje ntabwo mvuga ko yangije Mutesi, yangije izina Mutesi. Ubu niyo bari mu bukwe abantu bahita bavuga ati woya mbere Mutesi yarahinguka guti pasteur agize ute araje wamuvuga neza, ariko ubu guhinguka kwe
gusa sinzi n'umutima Mutesi afite capacity Imana yawuhaye ubanza mu gihe imitima y'abandi pima inusu ubanza upima ibiro bibi kubera iki ariko uzi guhinguka mu bantu mani baravuze biri uziko kuri byabiye bya Baritazari nimba ari Baritazari abagore mubo yasambanyije muri abandi magana hamaje kwiyahura ngo 24 nyine abona iyo foto iyo video kandi suko isi yose ikoresha imbuga nkoranyambaga pe hari n'abantu batabitindaho hari n'abantu nyine babyumva bakanigendera ariko noneho ubwe kubona iyo foto nyine iyo video agahita agenda akimanika ati umutima wa Mutesi sinzi kupima akigera mu bantu bahita babona ubu ntago bahita bumva yamajwe bahita ukibona Mutesi direct uhita wibuka amajwi uhita wibuka amajwi wibuka ko ari pasteur njyewe rero Ezekiel niyo yasaba imbabazi ukuri ntago nabikoraho relegisiyo nima wanakicece kuko nanabanza nkatekereza impamvu Ezekiel asabye imbabazi nabanza nje nkicara kandi aka kantu karambabaje karananja nje nabanza nkicara nkavuga ngo kuki Ezekiel asabye imbabazi nkabiha ukwezi mbere yo kugira icyo mvuga ntago yazisaba nimugoroba ngo mu gitondo posting nimugoroba nsubize nabanza nkibaza ngo ese zimbabaze Ezekiel atanze asabye ni iki kiziri inyuma kuko n'ubundi yajya Uganda yari yasabye imbabazi Mutesi si rimwe si kabiri neta nibaza ngo izi mbabazi zo gushaka kwigira umwere Ezekiel kucya zisabye harimo iki ninde bimubwiye ese wibuka ko Ezekiel ise Mutesi umwicanye cyane ese wibuka ko isi erega hari Mutesi yasebyaka ku majwi yasebye ku majwi kumva n'ijwi rya Mutesi ashaka kwica Ezekiel ryiwe noneho adahakana noneho kubera tasiyo tuza no kumva muri space avuga ngo iyo nyangabira miyo njyanga Rwanda ese iyo mood yo guhita muhimbabazi yivuye ariko arababarira Mutesi oya ntago ibyo ngere ariko mbifata n'uburyarya se nawe ari kuryarya Ezekiel bo ari Ezekiel natekereze ku mbabazi ahawe ari Mutesi atekereze ku mbabazi nako cyane ko bose buriyamo hagati yabo bombi baza ukuri harimo uri kuryarya undi se ntago mbizi Ezekiel tuganira numvisha ari imbabazi yasarye nkurikije uko yabimbwiye Pastor Mutesi ibiganiro yakoze harimo yumvikana uti ni gute utababarira ariko we ntago twumvishe yicuza Mutesi yicuza iki se n'icyo akwiriye kwica amajwi yo kujya kwica umuntu ariko damu ubu niyo ufite imbunda niyo waba uri umusirikare kugira ngo ukure kamera yanjye mu ntoki zanjye keretse warishyizemo nkabona kuko ukinze kandi undebe sinkubeshye kuba nyiguhaye kamera hari idasanzwe we yerega buriya gufata kamera waba unyiciye akazi wanjye nayiguha nkashaka indi kamera se uko yabonetse indi zarabuze keretse mu Rwanda zishize mubwire ngo Ezekiel upfusha mikoro akabona izindi ari uko Uwiteka atabaye yazafata noneho ku mafaranga agura kamera ryane so bibuka ko yakoresha yayihawe kamera yayihawe ndabizi sawa rero nukuvuga ngo twese ubufaranga buva muri YouTube turabuzi nukwanga kwicara ntago abantu YouTube ishobora kuba yishyurira inzu ikabambika ikishyurira abana ni bakeya abandi cyo koze bakuramo umufuka w'umuceri n'amakara bikaba birarangiye kwezi wenda kukorera ko kugeramo hagati rero nukuvuga ngo izi mbabazi gusa sinatinya kuvuga ko bombi batengushye isi Mutesi na Ezekiel Mutesi kandi uramuvuga ko yatengushye kandi ari innocent ari inzirakarengane muri ibi erega nitujya gufata bombi si inshuti zanjye se yego ariko nitujya gufata bombi turasanga uwahemukiwe
ari ibintu rero twitiranya hano hantu ntureba ko Claude yavuze ngo papa bitangaza bamusabirije ibiceri desi yatangiye kwivuguza ngo ntawe yahaye desi akabizana yego sibyo waba uzi ko ibikorwa wa papa bitangaza bamaze gukora kuri Claude bigize ibyaha waba uzi ko ari byinshi bigize ibyaha ubwo uzi ko ari byinshi ni byinshi wenda bigenda ko ari uko urumva bo kugenda bakaba bavuga ngo umuntu yaradusebeje ariko umuntu iyo wamuvuze attention iyo umuntu nawe wamuvuze kuri social media akaza kugusubiza ni uba wabanje undi ninde buriya Claude ntiyajya kurega bariya abantu ngo ugire icyo bifata kubera ko niwe wababanje ariko nubwo ari we wababanje uyu munsi wa none wemera ko ari uko dufite igihugu nyine shyira mu gaciro dufite amahoro nibyo bahora batubuza gusinda amahoro igihugu gifite cyane hari utuntu tubiri ba papa bitangaza bakoze gusa iyo ntuvuze baravuga ngo ni abatatsi turiya tuntu two kumanika imyenda ni komedi nawe wayikina buretse oya nawe wayikina mbambwira damu uzi gukinira komedi ku mwenda w'umugore w'umuntu oya wayikina uzi gukinira komedi ku mwenda w'umugore w'umuntu umanika muri kadahumeka ese ubwo uri kuvuga ngo iki nawe wayikina nyine uba uri kuvuga ngo iki ni komedi nawe wayikina ni komedi nawe wayikina reka nkubwire ibiya mifata nka komedi ntabwo mbifata nk'umuntu ukomeje buriya icyaha barareba nanone bareba umutima wo gukora ibyo bintu ese urakomeje uyu munsi umva jisitenge umunsi nkugeze umuhoro gutya nko kugera umuhoro ukajya kundega sibyo nawe ukugeze ariko si nk'utema hari ushobora ubutabera ushobora kureba ngo uyu muhoro wawe umugeze wowe ushobora kundega akavuga ati umuntu yarantemye ariko nawe nshobora kugaragaza impamvu zatumye ntagenza gute ntagutema rero impamvu yo gukora icyaha ubushake bari muri komedi bagamije iki entertainment reka twere kuvuga ko bagamije hari ibindi bintu bashaka kugenda gute ukora reka twikomereze n'ibyo wari mu mbwira ntagaho mbyemeye nta kibazo igisubizo umpaye si inyuzwe yego dukorerega entertainment ariko tuyikore kuko nubikora kuriya Claude akagarura rangaje ariko kandi sinanabye nk'umugore wa Claude se yari kureba nk'iriya myenda atekereza oya bariya abantu sinanabaveba ibintu ntubona banabiganira Claude na papa bitangaza babiganira papa bitangaza ashobora kumubwira uti rero cano yanjye yaraguye cyane wamfashije ni nka Claude nawe yabonyeho ahantu hari views yego ni ukuhakoraho inkuru ijana ubu ni ibintu byatangijwe na Bosco Empire akora inkuru 42 ku nkuru imwe akora ibiganiro 42 ku nkuru imwe rero uri kumva reka nere kubyivangamo baraziranye bariya banabitegura baraziranye yego umuntu witwa Pasiteri Claude uyu munsi nabo yanyuze mu bantu avuga ati mbega ishyano ry'umupasiteri benshi babibaza ati umugore w'uriya mugabo buriya kuko aba yumva yarashatse none nawe ati iyo bageze kwa Fredina baribaza ati buriya Fredina yumva yarashatse ibintu turabifata gute umugore wa Claude na Fredina bararenganye hoya uretse hari ijambo Tom Cruise yavuze ari kumwe na First Lady ejo bamubajije ku rugamba rwa social media we haje ngo ibihuha mvuga ukuntu social media we yabuze uko azita nyine haje ibihuha ngo babyaye umwana ngo babyaye umuzungu kandi ngo muri make bashaka kugaragaza ko umugore yamuciye inyuma bashaka kugaragaza ko umugore yaciye inyuma Tom Cruise ngo abantu b'inshuti za Tom Cruise bakavuga ngo se ko umugore we nta kibazo mufitanye urumva ibyo nyine bigenda biba kuri ba Mutesi n'umugore wa Claude ariko nyamaze ni social media nubwo ibyo bintu bishobora kubaho twe tukarenzaho ariko hari abantu badukurikira baba bazi ko ari byo uzi ko hari abantu badukurikira hari nk'abantu bahamagara utari kuhuye na Claude ntimwakwicana
ntabwo twakwica yego ntabwo nakwicana na Claude ni nk'uko ahuye na Mutesi baganira ubuse ejo bundi Claude ntiryamucitse akavuga ngo Bishop Gerard bajyana muri sauna nese twe ntituzi ko harimo ikibazo cy'umuzi cyane Claude na Mutesi banahuriye mu bukwe bwa Baraka bwa Ruberi none suretse ko wenda nta n'ifoto yabaye wagize ngo ubu ntibasuhuzanyije ko banasuhuzanye nuko nta foto ariko nkubwire ngo ntacyo Mutesi yapfa na Pastor Claude cyajya ku kigeranyo ntatangaza ni nk'uko ntacyo napfa na Claude cyangwa na Mutesi ariko noneho iyo bije muri social media twebwe tubitwara nk'abantu turi mu kazi icyo ni ikintu cya mbere ikindi cya kabiri hari inkuru twataka tukayataka ari ukuri ku buryo nyirayo mutabyanganira bwati nubwo wanyatse ariko kuko iyo nkuru yari ukuri nyine nawe none se ubu Mutesi ntago ibyo ndi kuvuga muri iki kiganiro ntekereza ko bitamubabaza kuko niwe utumye micara urumva ntabwo byamubabaza ntiyavuga uti se Justin noneho aje kunkubita hoya ntabwo nje kumukubita kubera iki niwe watumye uhicara ko niwe wavuze buriya rega iyo yima ikiganiro urugendo ntabyo tuba turi kuvuga yego Justin reka mubaze wenda akabazo ni ikintu kisa nk'ikiremereye cyane Pastor Mutesi yafashe Bibiliya ngayifatisha n'ikiganza cy'ibumoso numvishe mu gwiza avuga ngo ni ikiganza ngo cy'abarangi ukurahira ufashe Bibiliya mu kiganza cy'ibumoso ariko ibyo simbitindaho avuga ko asezeye YouTube avuga ko YouTube ayisezeye ati ndayisezeye abakunzi banjye abantu banjye turavuga ati wenda it's good ni byiza umuntu agiye kujya mu rugo rwe yubake atuze social media zitazanarenzaho zikamusenya cyangwa se zikaba zanakora n'ibindi bintu ariko hadaciye kabiri aragaruka n'uyu munsi noneho yagarutse mu buryo bweruye ko yazanye indi cano ariko iki kintu ndagira ngo ukitse mu buryo buremereye kurahira ko ikintu gisezeye nyamara iyo ndahiruka yirenga ese Mutesi neza keri wajya ngo Justin niwe uhora wisubiraho cyangwa se Zekeri Mutesi neza keri ni icyo gihe cyanjye cyari kigezweho ariko bivuguruza ni benshi yego Mutesi ahangaha turafata ibintu bine ikintu cya mbere twibuke ko Pastor Mutesi ni umuntu si Imana cyane ikindi cya kabiri njye nakoze ikiganiro mwinginga mubwira ngo garuka kuri YouTube kuhamara iki komeza ibyari kuhakubona nyine mwe mwamugareye ibyahakuye by'amajwi mwarabibonye komeza buriya yataza ari amajwi ntabwo byari kumujyaho ntabwo yari kuza aya ntabwo yari kumujyaho ikindi cya gatatu Mutesi acururiza YouTube nawe akicururiza ariko atuma YouTube zicuruza yego iyi cano hari ubwo ari ya Mutesi iyi si ya Mutesi ariko nicaye ndi kumuvuga cyane kuko twanavuga n'izindi nkuru oya izindi nkuru na Mutesi oya amacano yose yazamutse kubera kuvuga Mutesi ndakurahi ni ukuvuga ngo ufashe ibiganiro byose ku macano yose yo mu Rwanda ukabishyira hariya byavuze kuri Pastor Mutesi ugateranya icyo giteranyo cy'amafaranga yavuye muri ibyo biganiro nibwo wahita ubona ko Mutesi ari nka Rayon Sport ubundi ukuyemo umukuru w'igihugu urumva ariko n'iki kindi nabonye kirebwa cyane ra ugakuramo na Rayon Sport hazamo Mutesi nawe ari mu bacuruzi byibuze mu myaka 5 ishize kuko Mutesi erega impamvu utabizi wowe nyarukiye mu bapfuye ukanyaruka mu bagize ute ariko njyewe nza amacana umuntu nzi yazamuye ni Bosco Empire Claude na Claude ndakubwiye ngo nashyiraho nta Mutesi ni 3,000 ni 4 ni 3 ni 5 ni 6 ariko nashyiraho Mutesi 20 30 gutyo nuvuga ngo rero Pastor Mutesi ubwe hari n'abantu bazajya bamwiyenzaho urumva kugira ngo cano zizuke reba Zekeri amaje kumureka urarira nta nubwo abantu bifuza no kujya kwa Kiranuka
ntibishoboka ni views 10 na zingana ni views 100 ni 200 buse nta mugarutse yo kugira ngo ariko yakongera kuzuka ahubwo nibyo nakubwiye ubu ngubu Ezekiel wasanga arimo yototera akandi kantu kari hari hirya no ko gafite ikizibiti cya nyacyo urumva kurumva Ezekiel agezeyo ngo rugana intwari waraje amutuzane akajya yitsimba mu bihuru mu mazi rugana intwari turategereza agiye kubivaho ngo baramutwaye ngo bamutwara i Kigali ngo baranamufotora umuntu batwara bakavuga ngo caha urumva atari mu buzima baye banamutwaye ibyo birarangira abona ntibiri gucuruza nanone ahita azana ayo majwi arahimba ngo ni Mutesi kuba Mutesi yarahiye kuri Bibiliya akavuga kuba yararahiye rero ntazagaruka oya n'umuntu tuvuge ko rwanyereye ntago rwanyereye icyo ni icyemezo yafashe buriya rero umuntu ufashe icyemezo ashatse yanagihindura kuko abagifashe mu bumuntu kurahira rero nawe yumvaga imyanzuro y'uwo munsi ari kumutegeka bitewe n'ibihe yarahagazemo ariko siyo y'ubu ntago ariyo y'ubu uyu munsi rero kuba yagaruka kuri YouTube ubwe bimufitiye inyungu famiye ye biyifitiye inyungu by'umwihariko n'umuryango wagira neza biwufitiye inyungu kuko nimba wumvishe ko muri gira neza harimo icyuho warabyumvishe kikise kandi ko ubu ngubu nk'abana bafashaga ntago bagifasha kuzajya ku mashuri ubu ntibizakunda kubera Claude ubwo yarayisenye nyine Ese Claude rega yashenye inzahuke asenya nagira neza nashinge foundation ye rero tubimenye urumva ubwo rero ikumva ubwabyo kuza ntago gira neza wayikora udafite YouTube ihoraho kuko uyu munsi wa none hari uwo muhura akaba yagira umumaro rero kuza kuri YouTube ntekereza ko yaje mu nyungu zagira neza kugira ngo hongere kugirwa abafashwa kandi Mutesi amaze n'iminsi atanorohewe umwana ari mu bitaro mwana wiwe yavuyemo ejo bundi uri kumva rero ubwabyo gukurikirana ibyo bintu kugira gute guhandoringa tekereza ko umwana ari mu bitaro hagasohoka amajwi Ezekiel wakoze icyaha gikomeye yakoze ibyaha bikomeye rero kuba yarahirira kuri Bibiliya si igisobanuro ko ibyo arahiriye azabyubahiriza yabishobora ntabwo yabishobora hari ubwo kandi YouTube rega nimba warayigezeho umuntu wese wageze kuri YouTube hari ubwo bucya mu gitondo ngewe ntavuga ngo ibi bikoresho ndanabizinze sinzongera gusubira kuri kamera YouTube ni nk'urusimbi ariko natekereza ko nk'iyero rimwe rincitse cyangwa ibice hatera kamera ubwo rero niyakira abantu bamumenye ko kucyo wavuze cyuko Fred navuga ati yamubwira ati nugaruka kuri YouTube nza kwa divorce wowe ubona byashoboka nyine impamvu nge nabivuze nuko Mutesi ikiganiro cyose akoze abantu bagihigamo amakosa bavuga ngo natarimo bakayahigamo yego kandi ukabona bya bintu biraje kubw'inyungu zabamwe kandi umbona batagifungwa ugasanga izina rye we riri kuhangirikira rigiye kuharimbukira burundu rero ngewe namukuraho kabiri niyemeje gukora YouTube kuko Mutesi ubwe ni brand ntareba ibiganiro nkora nkabikorera iwanjye yego kuko nose ubu cano yihaye ikiganiro isi igenda mu gitondo isi ijya kureba uvuzeho ikibazo aba ari ikibazo ariko nyine nabwo ni ko umunyamakuru bukora niko bukora ni nako akazi gaciye mu mucyo bagombaga kumva na verisiyo ya Pastor Claude bakumva uko akora ariko kuri Mutesi sintekereza ariko se wundi wo Mutesi wari uhungiye ubwayi mu kigunda rero nuko basi si yajya kwa Baraka aracyari muri honeymoon ku gushwana kwa Mutesi na Sabe benshi batavugaho urumwe n'abantu bakoranye n'abantu Sabe navuga ko ari wa brandinze Mutesi kugira ngo abe n'icyamamare bigeze ku rwego erega reka ngure damo none se ubu ngubu ntago impanuro yanyu se yagaragaje Gororiyoza Gogo siyo cyane ubu kibatangaje nuko Gogo atabaho ikiganiro ntabwo bisaba ngo ba manager ngo kandi nimwebwe mwatumye Gogo agira ute abantu bamumenye
hari uwari umuzi ntabwo bishoboka none ubu ariko ngo kugira ngo abahe ikiganiro ngo ni uko ngo ba manager babyemeza ariko ejo views nizimushiramo ko views zishira mu muntu urumva ashobora kuzicara agatekereza ngo ariko natangiriye hehe none ukuvuga ngo kuba wakora umuntu abantu bakamumenya si igisobanuro cy'uko habonetse impamvu ituma mudakorana mutarangizanya Mutesi yarabisobanuye Sabe bahuzwaga n'akazi ibiganiro erega ubwo nivuga akazi bishatse ngo Mutesi yatangaga ikiganiro hari ikintu bamuhaye cyane ko cyabaga kigiye ku isimbi nta handi cyajyaga bishaka ngo wenda birashoboka ko bamuhagati cya taranti n'urugero cyangwa senkanika dukoreshe senkani se nimba akuyemo tike ntabonye se n'amavuta n'iki rero uyu munsi wa none bigaragara ko umubano wabo wajemo agatotsi kandi kariseriye Sabe nawe yatangiye kutongera koroherwa na Chita ntiyorohewe wibuka ko Chita na Mutesi bo bari kumwe ahubwo nibaza iki kiganiro kujya atagikoreye kwa Chita ariko birinze intambara bose birinze kugira ngo abantu bahita barasaha imyambi bivuga ngo hari kubaho imyambi mufiririzo aho bagize ubwenge rero Sabe wakiriye abagore benshi barira agomba kwihangana nawe akawota wibuke Mutesi ari mu manzaganya y'ubukwe afitemwo intambara za korode n'ibiki n'amajwi uwitwa Mama Sharirene nibwo yagiye ajya kwandagariza kwa Sabe Pastor Mutesi rero aba mama Mutesi Asiya Mama Sharirene bombi bari bafite uburyo kibabanyemo ariko nanone nge mbona bwashemwe n'ibitangazamakuru bakoreragaho ubwo rero haba haragiye habamo ibindi bintu tutabasha kumenya kuko abantu baratana kandi abantu bagapfa ibintu byinshi byinshi umuntu bamwe bashobora kuvuga uti bapfa wenda yaramusabye ariko njye sibyo naho umwanya kuko mu bantu bahana ibiganiro n'abandi bashobora gupfa ibintu byinshi mwapfa inkuru mwapfa ibyo wavugiye mu kiganiro atashyizeho mwapfa ko watanze nimero ntayitange mwapfa ko hari n'umuntu wamuhamagara utese Pastor Mute ko Sabe namuhaye 100 ngo abiguhe yayaguhaye ibintu nk'ibyo bapfa ibintu byinshi nge ntago nabiha umwanya cyane kuko abantu bahana ibiganiro bapfa byinshi Reka tugushimire cyane ubutumwa wa Pastor Mutesi n'ubuhe agarutse kuri YouTube mu buryo bweruye ubutumwa na Pastor Mutesi YouTube nayikore ntavuge ngo arayisubiza inyuma oya YouTube nayikore mu buryo bw'ubunyamwuga noneho mu gitondo babazi ngo barabona Mutesi nimugoroba babazi ngo barabona Mutesi ko nundi ntabyo akirinda nimba umutware wari kumwe ari kumva ko kuba yajya kuri YouTube nta kibazo najyeho na wahahe ahubwo duhamagare dukore n'ibiganiro akubita imiriro hari ibyaza shwanyaguze nawe urumva rega Mutesi afite content nyinshi yashyira kuri YouTube ye bakareba ibyo kuvuga ngo yarahiye nawe uriya muriro akuze umuriro wo gucanweho ntacyo tavuga gusa icyo namubwira nareke kugirana amacati menshi na Ezekiel amenye ko ibyo agira na chat na Ezekiel bizagaruka hano Murakoze cyane